Rero akandi kantu nashakaga gusorezaho ni uko ziriya foto zifite ikintu cyinshi zivuze. Uzasanga nk'umwana w'umusore yarashyizemo nk'ifoto y'urumogi, yenda ni urugero, usange yashyizemo ifoto y'imbunda, usange yashyizemo ifoto y'ikinyamaswa giteye ubwoba, usange yashyizemo ifoto nyine nawe utiyumvisha impamvu uwo muntu afite iyo foto. Yashyizemo, nabivuze, ifoto y'imbunda, yashyizemo ifoto y'ikihebe runaka tuzi cyakoze amateka, yashyizemo ifoto nyine igaragara. Biriya rero hari n'igihe umuntu aba afite depression cyangwa se ufite agahinda gakabije. Uzabibwirwa nanone na wallpaper yawe ufite, kumva wihebye ugahita ushyiramo nk'iyo mbunda mu bitekerezo, wumva wakwirasa ugahita ushyiramo n'iki. Ariko nagira ngo nkubwire ngo uko uyirebaho niko yanduza ibitekerezo byawe iyo ufitemo wallpaper.